Aha. Sata aho. Jesus! Jesus! Hey! Hello guys, uyu ni Mama Sword muri comedy zigiye kuza. So, baje kubasuhuza. Amazina yanjye nitwa Kabakina, nyina mu Mumararungu TV 250. Icyo musaba gusa ni ukora subscribe, share, comment, like, murakoze. Karibu kiriya. Zirahari ziriya mugeni mu gihe turazifite ibyo kurya n'ibyo kunywa ni hariya amafaranga ari zangahe nangahe hari 10,000 na 15 na 20 maheza icyumba ni biriya. Halo, salama. Salama. Twakwende kuri telefone, sibyo? Hajya ni muri rimwe. Ndakeka nta muntu urimo. Nta muntu urimo? Sorry, sima. Bande ndakubaza. Shiri. Shiri. Turashize. Ninja y'inshuti yanjye. Ngwiki. Baby, ntabwo tuziranye. I know. Ngwiki. Wageze hano gute? Wese ageze hano gute? Baby. Honey, no. Baby. Tumvikane tugana ku iki kintu. Sheri mbabaza mbwize ukuri kandi ntumbeshye ndakwinginze. Niki gituma njye nca inyuma noneho? Igituma nguca inyuma? Yego, mbwize ukuri. Niki gituma njye nca inyuma noneho? Kugeza naho inshuti yanjye magara ari umugeni mu buriri. Ni impamvu itera koko. Yimbwire. Yimbwire. Ibyishimo byanjye. Ngo muki? Uyu nguyu ni uwawe. Uyu ni uwawe. Aranyura. Azanyuma ndaka. Aranyura. Ashobora ibyo udashobora. Ashobora ibyo udashobora. Ariko akamfite abandi. Mbwira impamvu. Uyu nguyu ni ugeza ku byishimo. Hanyuma wowe. Iki se? Iki? Ndajya mu mbwize ukuri ijambo uri umugabo w'inshuti yanjye. Abagore bacu bari amashuti ariko bigaragara twagengenaga. Ndagira ngo tugizanye ukuri kose gushoboka. Mbwize ukuri nawe ubwize ukuri nawe umbwize ukuri nanjye nkubwize ukuri tumenye icyishimo ibi byose. Reka twumve ukuri kuri none niba tubwize ukuri. Njya kuva nashaka n'uyu mugabo hashize imyaka igera muri 3 4 ntabwo arageza ku byishimo byanjye. Njye mba nihirinze mba nakuze ushobora kuba wihirinze wamahiye wagize ute wanzaniye ibintu kimwe cyose ariko hagira mu buriri bukakunanira. Sibyo se? Kubera iki se agiye abishobora? Kubera iki agiye abishobora? Mubaze nuko nari twajyanye n'umugabo. Mubaze no arazi. Mubaze no Niyo mpamvu tugira aho dukora sex. Reka twumve noneho nguyu. Mwanya mbwira impamvu waje muri lodge. Wamburanye iki? Ako baby. Wamburanye iki? Umva nkubwire. Ni iki wamburanye? Ako handi reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri igihe utazanambona gutya. Urumva? Ubu se urumvuga ibyawe hano. Ese urabivuze bivuganye bivuge. Kuvuga iki wacecetse? Of course nkunyura. Numva ibyishimo byanjye by'umubiri ngomba. Bivuze ko bakumaze. Niyo mpamvu njya gukora gahunda ngasanga ako bere barakumaze. Niyo mpamvu nshinga. Ndamaze. Urumva ndamaze. Ntabwo nguhagije mbega. None wowe ko nkusanze hano. Ntabwo nguhagije. Nyine wowe ko nkusanze. Aha ngaha se wari uri muri repetition. Wari uri mu biki? Njye kwisajya ko nageze mu rugo ndakubura. Okay. Nanjye nimba wageze mu rugo ukambura, nanjye nase nibonera umuntu. Urumva? Ugomba kugira iki? Bivuze ngo ibyishimo ngomba. Apana wowe. Beba apana wowe. Uyu ni umukasi turakora nagira ngo abize neza n'abagore ni inshuti, ariko njye kamubwiza ukuri kose guhari. Umugore wawe ambwira yuko nta kintu ushoboye, nta kazi ushoboye. Niyo turi kumwe ambwira ko nshoboye ndi uwa mbere. None rero mwipfa ubusa ngo ntabyo ushoboye, ngo ntubeshye. Icyo urashoboye. Arareka nze mubaze. Arareka nze ntabwo nshoboye. Uri muzima. Nanjye rero uwawe ambwira ko udashoboye. Uwawe. Abakuru agize iki? Nase urashoboye. Ntabwo ushoboye. Ntabwo ushoboye. Urashoboye ubundi wowe? Ndashoboye. We ntabwo ushoboye. Ndashoboye. Mubaze. Mubaze iki? Arashoboye se. Arashoboye. Mubaze. Mubaze hanze ndashoboye. Arashoboye. Urabizi uretse n'uwanzaganye wenda abayeho tugafata. Urabizi uri inshuti yanjye. Ndabyemera. Mubwire. Ariko uyu mugabo wawe arashoboye. Wumva ntabwo ntabwo ushoboye. Noneho ntibashoboye. Sibyo? Umva uretse tonde. We ntabwo ushoboye. Byanga kudashoboye. Reka tubirangize gutya. Madamu, ndashoboye kuri wowe. Okay. Bakira basi mu ruhame. Nanjye ndagumana uwawe. Icyo gikemura. Twebwe turashoboye. Nimba mushoboye nanjye turashoboye. Sawa mwigendere. Sata ahubatse inkunzi wa nyane y'imvura. Ndabizi ko dushoboye. Ariko turakubwira. Bebe, reka kwabaye iwanjye. Ese ntabwo unkunda. Reka twisubire, sibyo? Ubugabo butisubiyeho bubyara ububwa. Reka twisubireho, sibyo? Urabizi muri famiye yacu nta kintu na kimwe twababuranye, ari inama nziza murazitugira. Reka duce bugufi. Umugore umwe ntabwo ushoboye, ubizi nawe byo nkora. Nonse ndabizi kubikora, ariko kuba utamushoboreye ntabwo ari ikibazo cyawe, ahubwo ushobora gusanga wewe nawe harimo ikibazo. Ikindi kandi mudahuza, reka tugende twige. Noneho ugende umumbariza impamvu nawe bayipfirira aho wumva nkukorera, aho wumva nkugeze. Basi ni nkugeze bivuze urukundo rwawe. Okay bebe, ibyo ngibyo byaho umugereza ngiye uriya mudamu ni inshuti yanjye kuva kera, urabizi. Twarareranywe, urumva? Twarareranywe. Mujya kuzutereta wari inshuti n'umugabo. Urangije umuha pasi. Sibyo? Urangije umuha pasi. Rero ibyo byose bitekerezo ubishyira ku mutima. Ndabizi ko ari irari, buri twese dufite irari. Urumva? Ariko reka dushime. Twongere tube umuryango muzima. Sawa mugabo, ndabyemeye. Ariko mumbarizo wipfira kibuzambwe. Muravuga nabyumvise, ntabwo ndi bubyemere, nta mpamvu n'imwe yo gusubira mu ncumbure. Reka mugumane, nanjye ndamugumana uyu nguyu. Iyo se yo yarahinze. Iyo ncumbure ntabwo nasubira mu ncumbure. Wowe se yarahinze. Umugabo wawe idahinga. Wowe umugabo wawe. Wowe wumve. Ibyo wari uvuze sinari mbyemeye, none ndari gutera ibibazo nawe. Nambereze umugore wanjye. Nambereze umugore wanjye. Ahubwo nasanze ari ubuki gusumbya uyu nguyu. Nasanze ari ubuki. Umva ngo utazagira ibintu uyu ni umugabo wanjye. Byarangiye. Sobanura wafashe urugo umugabo wawe kari nguyu. Nyine turasuzumwe, twemeye guca bugufi none do. Ntabwo bigukeneye. Nta kuruhara n'ubundi ni nuko yaje kuruhana nawe. N'ubundi bambwira n'ikindi. Nyine turasuzuguwe. Turasuzuguwe. Ariko reka nkubwire utabona hano hasize amatijuru. Ake n'ubundi ukwinye ibishimbo bakurinze ibisusa Genda ko mpamvu muzima. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.